Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Imana ishimwe tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana umwanya mwiza tumenyereye ijambo ry'Imana ni ryiza nibyo kurya turarikunda kandi Imana nayirabyishimiye kuko ijambo ry'Imana rigo nyine ko hahirwa abafite inzara n'inyota ni byiza yuko tugira inzara n'inyota by'ijambo ry'Imana tugahora twumva tubishaka tubikeneye ibyo bintu Imana irabikunda abene data Imana ibahe umugisha kubwo gutegereza kubwo kumva ijambo ry'Imana ni kimwe mu bigize amateraniro uyu mwanya nawo ni ngombwa ntabwo turi butinde rero turavuga muri make kuko ikimana ibishaka kutubwira byanze bikunze irakitubwira ijambo ry'Imana ntabwo rimanukira ubusa nta nubwo ari ngombwa ko ifata umwanya muremure cyane wuya Imana buri igira intego ifite icyo ishaka ko twumva byanze bikunze turumva kandi kaneza Imana cyane iyo twumvishye Imana idufashe reka tubanze dusenge ubundi twumve ijambo ry'Imana Mana turagushimye kuko tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe duciye bugufi mu mitima kugira ngo ijambo ryawe turyakire kandi icyo washatse kutubwira mwami tucyumve kandi nitwumva twumvire urakoze rero kubwaka kanya keza utugejejemo nanjye mwami ugiye kumva ijambo ryawe nciye bugufi ndingize ngo ntaba ari njyewe ahubwo izina rya ryo rishyirwa hejuru ngembe igikoresho wo uvuga Imana n'ukuri kuri kugeza ku bwoko bwawe kibagezeho kandi n'ukuri mu gihe cya none turagukeneye mu gihe cya none Imana dukeneye ijambo ryawe ubwo rero iryaka kanya ritwigishe rigira aho ridukora naho ridushyitsa kandi icyubahiro gikomeze kuba icyaha ibintu bidashira byose bisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'Imana ry'umunsi rero tureze mu byakozwe n'intumwa igice ni icya gatanu turahera ku murongo wa 17 tugeze ku murongo wa 24 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo aranditse ngo intumwa zishyirwa mu nzu y'imbohe marayika azikuramo ibyo niyo byatumye umutangi mukuru ahagukana n'abari kumwe nawe bose aribo b'igice cyitwa icy'abasadukayo buzura ishyari bafata intumwa bazishyira mu nzu y'imbohe zose maze nijoro marayika umwami Imana akingura inzugi z'inzu imbohe arabasohora arababwira ati nimugende muhagarare mu rusengero mubwire abantu amagambo yose y'ubugingo babyumvise batyo binjira mu rusengero mu museke barigisha bakiriyo umutangi mukuru ajyana n'abari bafatanyije nawe bahamagara abanyarukiko n'abakuru bose b'Abayisiraheli maze batuma mu nzu y'imbohe kuzana intumwa ariko bagiye ntibazisanga mu nzu imbohe nuko baragaruka barababwira bati inzu y'imbohe dusanze ikinze neza n'abarinzi bahagaze inyuma inzugi maze dukinguye ntitwagira umuntu dusangamo umutware w'urusengero n'abatambyi bakuru bumvise ayo magambo bayoberwa iby'intumwa ibyo ari byo bibaza uko bizamera Imana ishimwe iri ni ijambo ry'Imana kandi ni ibintu byabayeho ntabwo ari umugani ahubwo ni ibintu byabayeho itorero ry'Imana rigitangira habaye ibintu bikomeye cyane intumwa zirarengana abavuga izina rya Yesu bagatotezwa abavuga ijambo ry'Imana bagahigwa ariko Imana nayo ikabarengera ikabatabara ikigaragaza kandi na bugingo n'ubu nuko biri Imana ishimwe
Imana idusobanurire. Ibyo niyo byatumye umutambyi mukuru wahagukana n'abari kumwe na wowe bose bari mu gice cyitwa Abasadukayo buzura ishyari. Ni ukuvuga ngo intumwa ibyo zakoraga zari zuzuye imbaraga z'umwuka wera, noneho bagakora ibitangaza. Bagakora ibitangaza, abantu bakihana, abantu bakakira Yesu, abantu bakava mu byo bari barimo bagakurikira ubutumwa bwiza. Noneho rero abanyedini bakagira ishyari, ijambo ishyari Imana yanjye. Imana iryanga umwuka. Abantu bagira ishyari bafite ibibazo. Intumwa zuzuye imbaraga zishize amanga kubera ko umwuka wera yarazimanukiye. Yesu yari yarasize ababwiye ati muzahabwa imbaraga, izo mbaraga nizimara kubamanukira muzabagaho kumpamya i Yerusalemu no kugeza ku mpera y'isi. Izo mbaraga rero zari zarabamanukiye bajya babagaho guhamya Imana batajegajega. Bene data, mujye mureka guhamya Imana tutajegajega kubera ko imbaraga zaramanutse. Imana ishimwe. Imbaraga z'umwuka wera nizo zari zibarimo, nizo zabakoreshaga bagatotezwa, bakarengana, bakangwa, ariko bagakomeza. Bari bafite imbaraga zituma bakomeza. Icyaha izo mbaraga zikadukomeza, tugakomeza kuvuga ubutumwa, tugakomeza gukizwa, tugakomeza gukorera Imana nubwo hari ibiturwanya, nubwo Imana idusobanurire cyane. Intumwa zirakora. Abanyedini, batambyi bakuru, aho mu gice cyitwa Abasadukayo, buzura ishyari, bafata intumwa bazishyira mu nzu y'imbohe, zirengana, zifungirwa ubutumwa bwiza. Kandi ubutumwa bwiza se bwari butwaye iki? Kuvuga ubutumwa bwiza se bitwaye iki? Ntabwo buri kugumura abantu, oya, ubu buri kubwira abantu kureka ibyaha. Bave mu bidafite umumaro, bave mu byaha, bakore ibyiza, bakore ijambo ry'Imana risaba. Ntabwo ari ibintu bibi, ntabwo ari ibintu bifata abantu bafungiye, oya, bari kuvuga ibyiza. Imana idufashe cyane. Baba barabafashe nyine iyo babashyize mu nzu y'imbohe, ariko kubera ko bari bafite ishyaka ryinshi ryo gukorera Imana, Imana iraseruka. Mwene data, tugira ishyaka ryo gukorera Imana no kuyivuga neza no kubwiriza ubutumwa bwiza no gukora imirimo myiza, ibindi biharira Imana. Ngo maze nijoro marayika w'umwami Imana akinguye inzugi z'inzu y'imbohe arabasohora, arababwira ati nimugende muhagarare mu rusengero mubwire abantu amagambo yose y'ubugingo. Imana ishimwe. Marayika w'umwami Imana akingura inzugi z'inzu y'imbohe arabasohora, arababwira ati mwebwe mugende mukomeze umurimo. Imana ishimwe. Icyampa ubutabazi buva mu ijuru ukaza bugakingura nawe ugasohoka muri ako kazitiro ugakorera Imana. Ugasohoka muri ibyo bigufungiranye ugakorera Imana. Marayika afungure inzugi zaho ufungiye, nawe ugende uhamye kugira neza kw'Imana. Imana ishimwe. Nimugende muhagarare mu rusengero mubwire abantu amagambo yose y'ubugingo. Babyumvise batyo binjira mu rusengero umuseke barigisha. Nawe wa marayika wasohora mu nzu y'imbohe bahitira mu rusengero bajya kuvuga ubutumwa. Ntabwo bagiye bishahisha. Kandi koko Imana igukorera igitangaza si ugira ngo wakwishahisha. Uravuga utuma uravuga kubera ko hari icyo Imana yakoze. Icyampa Imana ikagira icyo gukorera. Icyampa Imana yagize icyo ikorera mugahagarara muri uwo mwanya. Imana ishimwe rwo kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ngo bakiriyo umutambyi mukuru
bafatanyije nawe bahamagara abanyarukiko n'abakuru bose b'Abayisiraheli maze batuma mu nzu y'imbohe kuzana intumwa ariko bagiye ntibazisanga mu nzu y'imbohe nuko bagaruka bababwira bati inzu y'imbohe dusanze ikinze neza n'abarinzi bahagaze inyuma y'inzugi maze dukinguye ntitwagira umuntu usangamo gitangaza cyabaye ariko umwami Imana yabasohoye malayika yakinguye inzugi arabasohora amaze kubasohora rero ati ngo mugende mutumwamo amazi ubutumwa bwiza inzugi zirongera zirakinga uko byari bisanzwe abarinzi ntabwo bamenye ibyabaye Imana idufashe cyane ntabwo bamenye uko byagenze abarinzi bari bacunze umutekano ngo batabacika ntabwo bamenye malayika yabajyaniye Imana ishimwe ndakunda cyane ntabwo bamenye hari igihe batajya basobanukirwa ibyabaye umutware w'urusengero n'abatambyi bakuru bumvise ayo magambo bayoberwa iby'intumwa ibyo ari byo bibaza uko bizamera ariko Mana icyubahiro ni icyabo bayoberwa ibyo ari byo cyangwa Imana muntu w'Imana mukozi w'Imana Mukristo Imana iri kuvuga amagambo akomeye cyane wowe bihagararemo neza ntabwo abadayimoni bazasobanukirwa bazagushaka bakubure bajye bahora bibaza ngo se bizagenda bizamera bite bazahore muri ibyo bizamera bite wowe kwa umurimo w'Imana gaburi by'Imana komeza ukizwe komeza usenge komeza ukora imirimo myiza abo ngabo bandi abadayimoni bazahora bibaza nta gisubizo bazanabona Imana idufashe cyane mureke tubihagararemo neza tutavangavanga mureke duhagarare muri uyu murimo neza wo kuvuga ubutumwa bwiza mureke duhagarare mu ijambo ry'Imana neza dukora imirimo myiza twaremewe mureke dusenge ubudasiba kugira ngo abadayimoni bacanganyikirwe bajye bahora bibaza uko bizagenda baranagowe bajye bahora bibaza bizagenda bite uyu muntu uko tutamushaka uyu muntu uko tumuroga ntapfe abadayimoni bafite ibibazo Imana ishimwe uyu muntu uko atuyobeye ko tudashaka kumenya kuvuga ubutumwa bwiza ko tudashaka kwatera imbere uyu muntu uko atamushaka bazahora bibaza uko bazabigenza ariko Imana iguhagazeho mwene data ntabwo izakurekura bazagushaka bakubure ngo inzugi zari zikinze n'abarinzi bahari Imana yanjye barindiye ubusa n'abarinzi bahari ngo barakingura bisanzwe bagezeyo ntibasangamo umuntu icyampa bakajya bakubura icyampa ntibakubone icyampa bakajya bakubura bikabacanga bakajya bahora bibaza ngo se bizagenda gute bizamera gute Imana ibacanganyikije izina rya Yesu kandi bajya bagushaka bakubure izina rya Yesu bajya bakubura kubera kuri mu murimo uri gukora ibyo wahamagariwe uri mu muhamagaro Satani nta ruhara gufiteho oya wahuzwa amaraso y'igiciro ku musaraba Igorigota Yesu yaratuguze yaradukoye turabe Satani ubimenye turaba Yesu nta mpamvu rero nta mpamvu yo kwirirwa duhiga nta mpamvu yo kwirirwa dushakisha uyu uhora wibaza ngo bizagenda bite Imana niyifite kontrole y'ubuzima bwacu maraso ya Yesu yaradutwikiriye ibyo tujye tubyamamaza tubihamye tubwire Satani ko turi mu maraso ya Yesu ntazadukura
makuru bumvise ayo magambo bayoberwa iby'intumwa barabiyoberwa bajye bahora babiyoberwa nabiyoberwa ibyo ari byo ngo bibaze uko bizamera uzahora bibaza turashinganye bene data turashinganye turashinganye Satana byumve turashinganye batayimoni babimenye ko dushinganye mu maraso ya Yesu bazatahire guhora bibaza uko bizamera kandi Imana nyine ntizatuma banabimenye turi mu biganza by'Imana turi mu biganza bya Yesu ubwo ni bwo butumwa bwiza Imana itugejejeho ni uko turi mu biganza bya Yesu dutwikiriwe n'amaraso ya Yesu twemeye dutwikiriwe n'amaraso ya Yesu dukorera dutwikiriwe n'amaraso ya Yesu duhamya dutwikiriwe n'amaraso ya Yesu twamamaza batayibonye ntibakatubone ni izina rya Yesu tubihagararemo neza mutima wacu ntukadushije ikibi mutima wacu ntihakabe ishyari mutima wacu ntihakabe kugambirira nabi mutima wacu ntihakabe inzangano ntitukwifuriza abandi bibi oya tuvuge ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo tuvuge ko Yesu akiza Yesu ababarira Yesu arabohora tubyamamaze Imana ibahe umugisha bene data nta bwoba iri jambo ni ngumbi twereka ko ntabwo tugomba kugira kubera ko amaraso ya Yesu aradutwikiriye utahane iryo kandi ujye ubyizera kandi ujye ubyiringira ko amaraso ya Yesu adutwikiriye Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushima kubwo ijambo ryiza utubwiye ni ijambo ry'ihumure tabazi bwacu kuva ku Uwiteka agira ingabo uturwanirira utureberera utajye usinzira udahumekera Mana wahunjya rimwe twashira ariko nshima ko tubereye maso kandi kutabazi bwawe buduhoraho kugira ngo Satani atatubona mu izina rya Yesu Kristo nsengeye ubwoko bwawe mwami nsengeye abakumenye kugira ngo bihishe mu maraso yawe abadayimoni be kujya bababona mu izina rya Yesu rifite ubutware ahubwo duhagarare duhamye ukuri tuvuge ijambo ry'Imana dushize amanga urakoze Imana kubwira ijambo reka rishore imizi mu mitima y'abazaryumva kandi bajye bakomeza kuguha icyubahiro ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibaba